Ero cyacu mpereka nkuko twe twabwiye mbanze mpere ku mutumirwa wacu reka mpere ku mutumirwa wacu tumamagare ku murongo wa telefone duhere ku murongo wa telefone nkuko rero mwagiye mu mitsi ishize mwagiye mubikurikira hari ubutari umuryango witwa Equipe Notre Dame ukorera mu madiocese atandukanye aba bagize rero Equipe Notre Dame baherutse guhurira mu gihugu cy'Ubutaliyani kaba ari umuryango w'ubukangurambaga ugufasha ku ingo kugira ngo zibane neza kuko ari umuryango ukorera muri Kiliziya Gatolika n'igihugu cyacu rero cy'u Rwanda kikaba cyari gihagarariwe reka ngerageze kubona ku murongo wa telefone Padiri ya Center irakoze ngize n'Imana ndamubonye n'umupadiri wo muri diocese ya Cyangugu Padiri ya Center mwaramutse muri aho Mwaramutse neza mugira amahoro. Ye murakoze cyane padiri muri padiri irakoze ya center ukaba waragiye uri umupadiri wa diocese ya Cyangugu niba ntibeshye mukaba mukaba ubumuhere mu gihugu cy'Ubutaliyani aho muherutse kwitabira ihuriro mpuzamahanga ry'umuryango witwa Equipe Notre Dame tubahaye ikaze mu biganiro bya Patrice TV Murakoze cyane nkuko mbivuze ni papadi ya sente irakoze kandi umupadiri wa diocese gatolika cyangwa ndi mu gihugu cy'Ubutaliyani aho na mpuzamahanga ry'umuryango witwa Equipe Notre Dame cyangwa se mu kinyarwanda nshishije ni umuryango w'ingo z'umubyeyi Bikira Mariya umuryango wa Kiliziya Gatolika ni umuryango ufasha abashinzi ngo kwitabatizwa umuhamagaro wabo yego ndivuze gutyo yego umuryango ufasha ingo kubana neza hanyuma muhurira iturino mu gihugu cy'Ubutaliyani n'uguhura gusanzwe cyangwa n'ugura kudasanzwe kubera ibibazo mwigagaho ngo mbere ko ngira ikibazo mbashyishe uyu muryango ni umuryango wavutse mu mwaka w'1939 igitekerezo cyavutse mu mwaka w'1938 aho ingo enye zishyize hamwe ni mu gihugu cy'Ubufaransa niho wavukiye i Paris urumva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu n'umunani hari nava mu ntangiriro y'intambara ya kabiri y'isi yose icyo gihe rero urumva abantu bari mu majye bari mu makuba bari mu kangaratete abivuge gutyo kubera itutumba ry'intambara ya kabiri y'isi yose abantu bari bigunze abantu bari bafite icyizere cy'ubuzima abivuge gutyo n'umuryango rero niko byari bimeze hanyuma ingo enye couple enye zishyira hamwe ziganira ku byari biriho icyo gihe ibibazo byose bibangamiye sosiyete aho ubuzima nta cyangwa bwari bufite bakajya mu muryango nta cyangwa bakajya ku kazi nta cyangwa hanyuma begera umupadiri witwa Ari Kafahel uwo mupadiri baramwegera bamubaza icyo yabafasha kugira ngo mu muryango aho bari bibabyarire ibyishimo batabona ahandi iyo badakora ahandi agira padiri bati ni gute twebwe nk'abakristu twashingiwe tukaba turi mu rugo ni gute ukwemera kwacu kwatumurikira mu ngo zacu ukatubyarira ibyishimo tukongera tugasubiza ubuzima icyanga ibyishimo tutabona ahandi tubona ku kazi tubona ahandi mu rugo iwacu hakaba isoko y'ibyishimo rero tukabihavoma noneho tukabijyana ahandi haba ku kazi haba aho duhurira tukabiha abana bacu ubupadiri rero n'ubundi mu nyigisho z'ubusanzwe yakundaga kwibanda ku isakaramentu ry'ugushyingira parasipiritate konjigali yego niyo mpamvu banamwegereye nuko babonaga
mwishyo zanyo kamana yibanda cyane ku bukungu bw'isakaramentu ryo gushyingira. Hanyuma bamwegera noneho rero padiri arabemerera ati reka kuko turebe reka tugerageze twese reka dushyira hamwe tugendere hamwe tugerageze. Ubwo ni kuvuga ngo guhari mu mwaka w'1900 mu futuro umunani mu mpera iyo 1939 nibwo bakoze ibiro rya mbere. Ubwo ni umuryango wavutse witwa Ingozi Umubyeyi Bikira Mariya. Ekipe Notre Dame bamwise iryo zina ni bamwise ekipe kuko ni abantu bahuriye hamwe yego basangiye icyerekezo basangiye ubumwe kugira ngo bagere ku ntego. Noneho bashaka iryo huriro ryabo se turyagize ndi baragize Umubyeyi Bikira Mariya. Umubyeyi Bikira Mariya kubera yuko ni inzira ngufi itugeza kuri Yesu Kristo yego kandi Umubyeyi Bikira Mariya umuhamagaro we wo kutubyarira umukiza yavuze yego kandi yego ye yayikomeyeho kujya mu bihe byose haba mu bihe bikomeye haba mu byoroheje. None se padi ibyishimo no mu bihe byose padi murakoze. Uwo muryango Equipe Notre Dame wageze icyangugu gute? Umuryango wageze cyangwa wageze mu Rwanda kujya wabaje mu Rwanda waje mu Rwanda nyuma y'umuryango wose ni kwirakwira none uza kugera cyangwa kugira ngo umuryango yari hanyuma ugenda rero ugera mu madiyoseze uza kugera n'icyangwa. Navuga ko mu Rwanda icyangwa niho niho wiganje cyane ufite imbaraga cyane. Okay. Icyangugu hari ekipe 114 izo ekipe za 14 zirimo ingo 784 mu magambo make nuko navuga uwo muryango ariko intego y'umuryango ni ugufasha abashyingiwe abashinze urugo umuhamagaro wabo ubageza ku butungane umuhamagaro wabo yetugana ku musozo. Yenda dushaka kuzagira amahirwe yo kubiganiraho mu mitsi imbere mwagarutse muvuye mu gihugu cy'Ubutaliyani ariko muri statistics imibare ishyirwa agaragara y'ingo zitandukana cyangwa ubwo ntago iri mu bwihisho tubwira nk'ibikorwa bimwe na bimwe umuryango ufashamo kugira ngo iyo miryango idatandukana ndetse nibanye nabi yongere ibane neza muri diyoseze cyangwa ubwo uyu muryango nk'uko nabivuze ni umuryango ufasha abashakanye itagatifuza ni abashakanye bafatikanya mu muhamagaro wabo ushingiye ku isakaramentu ryo gushyingirwa. Ubwo rero ngarutse ku kibazo cya mbere wanambajije hano ihuriro ryabaye hano mu Butaliyani i Torino ni ihuriro rya 13 uyu muryango buri mwaka barahura abantu bari mu muryango umwe basangiye icyerekezo kimwe hariho muri buri gihugu ingo zikiyandikisha kugira ngo zizaparitisipe mu muryango mu ihuriro. Ubwo rero uko umuryango ukora ni uko buri kwezi aho urimo ingo zigize ekipe imwe ubundi buri ekipe iba igizwe hagati y'ingo 7-10 izo ngo buri kwezi zirahura buri kwezi bahurira mu rugo rumwe mu kwezi gutaha bagahurira mu rundi gutyo iyo bahura bagasenga bagasangira ijambo ry'Imana. Ubundi rugo ruba rufite umupadiri guherekeza witwa conseil spirituel cyangwa se accompagnateur spirituel mu kinyarwanda umujyanama wa roho yego yego rero barahura bagasangira ijambo ry'Imana hanyuma bagasangira ubuhamya bagasangira ubuzima uko babayeho uko mu kwezi uko babayeho iwabo mu rugo buri kumpure buri rugo ruhu uko rwabayeho bagasangira ubuzima bwa buri munsi ku gusangira ubuzima ubwo buhamya bikomeza abandi abagize ibibazo bitandukanye bumva ubuhamya bw'abandi bagerageje kwihatira ko umuhamagaro neza nabo bikababera urumuri bikababera itara
by'ukubona koko abashakanye bashobora kubana neza bakagira ibyishimo kandi bakagira ku butungane. Urebye ni icyo ngicyo ni umuryango ushingiye ku isezerano ryo gushyingirwa, abashakanye basangira ijambo ry'Imana bakemera Yesu akagenda hagati yabo akagendana nabo akabamurikira mu buzima bwabo. None se padi tugana ku musozo muri couple zisurwa niza abakristo gatolika gusa cyangwa bashobora no kugenderera n'indi couple itabanye neza bakabagira inama muri urwa rwego rwo kuga rwo gutuma couple ikomeza kuba imwe ntibatandukane cyangwa ngo bagire ibindi bibazo? Uyu muryango n'umuryango wagishinga gatolika ngendere na mbere wa munyi na bakristo gatolika birumvikana. Hanyuma mu guhura nkuko nabivuze abagize inkozo mbi bicira bagenda bahura hagati yabo niba ari inkozo zirindwi hagati yabo. Hanyuma ikigamijwe ni uko yabanguriye ahubwo icyaha uko mbibona ahubwo ingo nyinshi ahubwo zigenda zibasanga ziba zisasanga ngo two tubona mugerageza kubamo ko tubona muhura mu kwezi muhana ni iki muhuzwa ni iki bigenda bite kukimuhura bagasobanura bagenzi babo ikibahuza. Ibyo ngibyo bituma bagenzi babo nabo bagira inyota yo kwinjira muri uwo muryango ni nako umuryango cyangwa wagiye ukura ubu ngubu mu maparuwasi yose ya diyoseze usibye mbarasi ari kuvuka ubungubu avutse vuba uze diyoseze umuryango urimo ingo zirahura zikaganira urwegero rwabo ubwo buhamya bwabo mu mibereho nibyo bibera abandi urumuri hanyuma nabo bakinjira mu muryango cyangwa se nabo bakagerageza kubaho uko bikwiye mu mwagaro wabo isaba ryo gushyingirwa. Aha padi turabashimiye rero murakoze ku bw'ikiganiro muduhaye kandi mu minota myiza muduhaye igereranyije ari buriye tuzongera tugerane ikiganiro kirambuye nimugaruka inama mu Rwanda dore ko mukiri imirani mu gihugu cy'Itorino mu gihugu cy'Ubutaliyani. Murakoze ndabashimiye mu gusoza reka mbibutse ko iri huriro insanganyamatsiko yagiraga iti tugende n'umutima ugurumana ibyishimo. Yego. Yavuye mu ivanjiri yaruka mu mwaka wa 18 na 13 kugera mu 35 ivanjiri y'intumwa z'Emawusi abigishwa b'Emawusi. Yego. Murakoze kandi ndabashimiye kandi mukomeze kugira ubutumwa bwiza kuri televiziyo Pacisi. Murakoze cyane padiri muzagaruke mu Rwanda amahoro rwose mudusangize izo nkuru n'ubutumwa bwahawe na nyir'ubutungane Papa Francisco. Murakoze mugira amahoro Papa Francisco. Icyo dusaba icyasaba ikipe Notre Dame azisaba kumurikira ingo ziri kuvuka. Yego. Murakoze cyane. Uwo rero yari padiri ya Center Irakoze umupadiri wa diocese ya Cyangugu akabatubwiraga ku muryango Equipe Notre Dame uherutse kugirana ihuriro Torino mu gihugu cy'Ubutaliyani majyaruguru n'ubundi ho ari atubwaga kuri umuryango Equipe Notre Dame uri hano uri